Niba ushaka gutangira gukora ibintu bya YouTube cyangwa se bijyanye no gukora content, iyi video niwe nayikoreye. Ndagusaba kuri iyi video kugera ku musozo kugira ngo ubashe gusobanukirwa akantu ku kandi, ubashe no kumenya icyo ugomba gutangiriraho n'ibyo udakwiye gukora, hanyuma noneho uzanshimira nyuma nutangira kubishyira mu bikorwa. Amazina yanjye nitwa Bubex. Niba uri ubwa mbere mbonye ahangaha, guhaye ikaze, ndagusaba ko wakora like, nanone ubutumwa bwawe ni ingenzi cyane muri comment. Uraza kutubwira uko byumva ndetse na video z'ubutaha uzatubwira uko ibyo bintu uzabyumva. Well, niba ugiye gutangira gukora content mbere na mbere cyangwa se gukora video kuri YouTube, reka nibande kuri YouTube kubera ko muri rusange ni content, ariko kuri YouTube niho ngiye nkorera, ntago iza Instagram cyangwa se TikTok na Facebook mbizi, ariko kuri YouTube niho nzi. Iyo umuntu agiye gutangira gukora video kuri YouTube, hari ibintu by'ibanze agomba kubaza. Abantu benshi bajya gukora YouTube kubera ko babonye ko abandi babikoze, akavuga ngo ngiye kuzajya kubikora nanjye, ndumva nshaka kuzaba umustar cyangwa se ndumva nshaka kuzankurira amafaranga kuri YouTube kubera ko yumvisha ko abandi bakora amafaranga kuri YouTube. Ariko nanone ntago ajya abasha gukora research mbere yo gutangira gukora video kuri YouTube ngo amenye ngo nzakora kubiki, ni biki ntagomba gukora, nanone ni iki nsabwa kuba nujuje kugira ngo nkore YouTube. Hari ikintu ugomba kubanza ukamenya mbere na mbere yo gukora video kuri YouTube. Ugomba kumenya ngo ugiye gukora video zigendanye n'iki, icyo bita niche. Ninde ugiye kuzikorera, uzazikorera abandi. Mu by'ukuri niba ukora video zo guteka, ntabwo uzazikorera abantu babyina cyangwa se abahanzi. Abo bantu niba ba interested ukanda kuri iyo video bakayireba, bizaba byiza kuri wowe. Ariko most of the time ugomba guhitamo ikintu kimwe ugomba gukora, cya kintu noneho ugiye gukora ukakimetiriza, hanyuma noneho abantu bawe bazajya baza kukireba, ni abantu bazagukunda kubera ibyo ukora cyangwa se bakabikunda kubera ko baje kubyiga. Iyo ngo ari urugero rwo guteka, harimo urugero rwo kwigisha wenda gukora umuziki, cyangwa se urugero rwo kwigisha uko bakora bateranya imibare, cyangwa se urugero rwo kwigisha uko wenda bakora video kuri YouTube muri rusange. Ibyo bintu ugomba kumenya ko ugomba kubuzi ikintu ugiye gukora, ugomba kuba ufite niche. Niba wifuza gutangira gukora video kuri YouTube, banza umenye ngo nzajya gukora kuki. Ngewe njya gutangira gukora video kuri YouTube, nabyinjiyemo nabizi, nabyinjiyemo kubera ko mbona abandi babikora, ndavuga okay, niba mbona abandi bakora video kuri YouTube nanjye reka nzabikore. Nari mfite ibitekerezo byinshi ariko ntabwo nari nzi icyo guhitamo. Nkahita rero nkujyana ku kindi kintu bita overthinking. Niba uzi ko ugiye gukora video kuri YouTube, never ever think about what you are going to do. As long as niba ufite igitekerezo cy'ibyo ugiye gukora. Hari ukuntu umuntu ajya gukora video kuri YouTube avuga ngo none se ndahera hehe, ndakora iki, none se ndavuga iki, nibanseka. Reka baguseke kubera ko no one cares about you. Buriya rero iri gukora ikintu, uri gutangira ikintu, abantu baraguseka. Abantu baraguseka, ariko nanone iyo kimaze kugera kure waratangiye gutera imbere, abantu batangira kuza gushaka bagusaba ngo ubigishe ukuntu wabikoze. Ni impamvu rero utagomba kugira ubwoba ngo ugire isoni. Ugomba gukora ikintu utagitekerejeho cyane, upfa kuba ufite igitekerezo cy'ibyo gukora. Niba ufite igitekerezo cyo gukora video zo guteka, hita ubikora right away. Ukora ibyo ubona, usobanura uko ubibona. Icy'ingenzi ni uko ba bantu bawe bakunda ibintu byo guteka bari buze kubireba, maybe baraza guhereza comment. Ikindi kandi niba wakoze video, irinde kubwibwira abantu bose muziranye ngo nakoze video, kubera ko abantu bazaguca intege ariko ntuzamenye ko baguciye intege. Dore ukuntu bazaguca intege rero. Abantu bawe bazagushyigikira kubera ko bababwiye ngo ugiye gukora video, bakubwira amagambo meza, bakubwira ati yeah, you can do it, rwose wagerageje, uri umustar, wowe ngo byabaye. Bituma ugenda wiyumve, uzajya ukora amakosa ahoraho wumva ko nguri umuntu mwiza cyangwa se wakoze ibintu byiza kandi barakubeshya. Buri inshuti nziza nizi ikakubwira ibintu bibi, ikakubwira ni rero kangubwire nk'umuntu w'inshuti yanjye cyangwa se nk'umuntu nge mbonye bwa mbere, video yawe imeze gutya, cyangwa se ibintu wavuze bimeze gutya, mu by'ukuri sinabikunze, ni ibintu bibi. Icyo wenda wahindura ni iki ngiki, ukuntu uvuga, ukuntu uba wigira muri video. Niba ni no kwigira nabi, ndabasaba nanjye muze kunkritika. Urumva ukuntu uba wigira, cyangwa se ibikoresho ukoresha ntago bisukuye, ntago bimeze neza, usabwa kugura ibindi. Byiburi uwo muntu yagukrititse akakubwira amagambo atangiye ababaje, wowe nk'umuntu utekereza iyo usubije inyuma ukajya kubishyira mu bikorwa ibyo yakubwiye, hari icyo bigufasha. Uba uri kwiga, ariko nanone bituma ubasha no kwisumburaho mu bumenyi, sibyo? Rero nukajya ukunda kumva amagambo meza cyane bakubwiye kubyikora ngo wumve ko uri umuntu wa danje cyangwa se wakoze ibintu byiza. Rimwe na rimwe bakubeshya kugira ngo utabarakarira. Urabizi hari igihe uba uri ingenzi mu buzima bw'umuntu, akabana nakubwira nabi, uri buze kurakara wenda mukaba mwashwana. Ubwo rero icyo ni kimwe. Ikindi, YouTube ni ishuri ry'ubwaryo.
ni ishuri ry'ubwaryo. Ikintu icyo ari cyo cyose watangira ukora kuri YouTube ugihozaho, ntuzakora ikintu ngo tukireka. Nukora ikintu ukagihozaho buri munsi, cyangwa se buri nyuma y'icyumweru ukadohereza video, buri nyuma y'icyumweru ugatangira kwiga uko editinga, buri nyuma y'icyumweru ugatangira kwiga uko bafata ifoto cyangwa se thumbnail, nyuma y'icyumweru ugatangira kwiga uko bakora titre, nta kabuza uzamenya buri kintu cyose. Ntabwo ndi umu expert mu byo ndi kukubwira, ariko maze igihe kinini kuri YouTube. Nagiye kuri YouTube guhera mu mwaka wa 2020 nibwo nashyize video ya mbere hanze kuri YouTube. Ariko YouTube y'ubwayo account nayifunguye mu mwaka wa 2018. Mu mwaka wa 2018 nyifungura nta kintu nari nzi, nta kintu nakozeho, narabyihoreye. Bigeze mu mwaka wa 2020 nibwo umutima wambwiye ati akora bizi, shyiraho ibintu byari byo byose wenda nta wamenya. Ikosa rya mbere nakoze mu buzima, napfuye gushyiraho video. Izo video zimwe nashyizeho ndashimira Imana zararebwe, ariko uyu munsi zirimo zirankoraho kubera yuko zira video nazikoze nta bitekerejeho. Nazikoze kakora katari ibintu nakundaga, nazikoze kubera ko ari ibintu nari nitekereje ndavuga reka mbishyireho. Uyu munsi zararebwe, ni nazo zifite ama views menshi, ariko ntacyo mfite nabikoraho kubera ko ntago ari ibintu narinze. Ariko uko nagiye nkora video, uko nagiye nisobanukirwa, uko nagiye nigutonda tumwe n'utundi, hari ibyo nabashije kumenya. Uyu munsi nabyo biri kumfasha kugira ngo nkore content. Rero nawe ntuzabe nkanjye. Niba uzi ko hari ibyo wize cyangwa se hari ibyo uzi mu buzima bwawe busanzwe, gerageza ibyo bintu bimetirize, noneho buri munsi ujye ubikoramo video, ubishakemo ibitekerezo bigiye bitandukanye, uzubishyire kuri YouTube. Nta kabuza uzatera imbere. Nta muntu wari wese wateye imbere wabyaje gutya mu gitondo, ahubwo yarakoze bitangira byanga. Wari wabona umuntu agiye kuri codinga, urugero ngewe iyo ngiye kuri codinga n'ubu ntago birashira, hari ukuntu njya gutangira kuvuga ibintu nkata numva ndadidimanze, cyangwa se hari ukuntu njya kuvuga ibintu nkumva nano ntago ari saba, nkavuga urugero ako nagaciyemo. Ni ukuvuga ko urabanza nyine ukametiriza, urabanza ukiga, utangira kumenya uko bavugira kuri micro, utangira kumenya uko bavugira kuri video, until one day uzajya kubona ukabona byaraje utakibasha no kudidimanga, usige ujya kuri kamera straight bagikora kuri recording, ukahita utangira kuvuga utazi n'ibyo ugiye kuvuga kandi ukabivuga neza. Icyo nicyo cyiza cyo gukora kuri YouTube. Nta muntu rero watangiye abizi, nta n'umuntu wabyutse mu gitondo ngo ahita atsinda cyangwa se abe successful kuri YouTube, ahubwo ariga. Kandi wigira kuki? Wigira mu makosa yawe. Ya video ya mbere wakoze, niba video wayisohoye ikanga kurebwa, menya ngo niki cyatumye video yanjye itarebwa. Menya ngo niba iki navuze muri video ntari nkwiye kuvuga n'ubutaha uzabikosore. Menya ngo nayahe makosa muri rusange nakoze kuri iyi content nakoze cyangwa se muri iyi video nakoze, noneho ubutaha ku yindi video uzakora uzabe wabikosoye. Uko nguko niko abantu biga. Niba utazi ku editinga, YouTube y'ubwayo itself izabikwigisha. Icyo usabwa no gukora research, icyo usabwa no kureba hari amakosa muri video wakoze, ukagerageza gukatinga aho ubona bitameze neza. Ikindi kandi ukagerageza kongeramo ama sound effect, ko sound effect zifasha abantu kugira ngo babashe kwinjoyinga video yawe, ariko nanone babashe no kwinjoyinga moment. Urikumva? Sound effect ibasha gufasha abantu nyine. Niyo mpamvu no mu movies ujya kumva harimo akantu kakajwi kakaziki cyangwa se akajwi kagiye gasanzwe gatuma urefreshing mind. Na yindi mpamvu no kugira ngo nyine utaba bored. Rero ugomba kwiga uko bashyira sound effect muri video zawe, nibyo bizagufasha. Ikindi kandi iga uko bafata amafoto bita thumbnail, uko bashyira kuri ugira ngo ugikanda kuri iyi video, sinzi niba ukibuka wenda n'ifoto wasanzeho. Niyo wibuka ifoto wasanzeho, iriya foto bayita thumbnail. Iriya thumbnail ntago ari ikintu umuntu abyuka mu gitondo ngo ahite amenye. Utangira byanga ariko nyuma ukazagira ukakimenya. Iyo utabishoboye burundu, utabasha kwiga uko babikora, ushaka aba editors cyangwa se aba graphic designers bakagufasha kugira ngo editing iriya foto. Iriya foto rero ni nayo igufasha kugira ngo abantu bazabashe kureba video yawe. Iyo umuntu akoze kuri video kubera yuko yabaye impressed cyangwa se interested yabaye interested kuri ya foto yabonye, bigufasha kugira ngo n'ubutaha azagaruka rebe. Rero ifoto yawe niba itatumye abantu nka 5 cyangwa se 10 bakanda kuri video yawe, uba wakisha. Ni amakosa wigiramo, ariko ubutaha noneho ukabasha no kugira gute kumenya uko uzabikosora. Yes, nuko bimeze. Rero ikindi icyiza cya YouTube,
iguhereza amafaranga. YouTube ifite program bavuga ko usabwa kuba wujuje amasaha y'ibihumbi 4 ndetse n'aba subscribers 1000. Abo bantu iyo umaze kubuzuza uhita ubamonetiza. Iyo umaze kumonetiza rero YouTube channel yawe, uko ukoze video biba byiza. Iyo nakoze nyinshi, za video zigenda zizana umusaruro. Hari izana amafaranga menshi, hari itazana amafaranga, hari n'izana amafaranga makeya. No kuvuga ko rero ibyo nabyo ugomba gukora cyane kugira ngo amasaha 4,000 uzayuzuza. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Rero muri video y'ubutaha ndashaka kuzabigisha ukuntu ushobora gukora video idatinze, video nk'eshatu z'ubwazo zikuzanira amasaha 4,000. Ntabwo kuzana amasaha 4,000 kuri video kuri YouTube cyangwa se content ukora ari ibintu byoroshye, ariko biterwa na style ya content ukora. Niba ukora ibintu bijyanye na documentaire, niba ukora ibintu bijyanye n'imiziki, niba ukora ibintu bijyanye na filme, niba ukora ibintu bijyanye na cooking, biri mu bintu bishobora gutuma ubasha kubona amasaha 4,000 y'abantu barebye video zawe bidatinze, ariko bitewe na storytelling, uko watanze inkuru, uko wabivuzeho, uburyo nyine wajyanye ikintu ku kindi, bishobora kugufasha kugira ngo noneho ya masaha 4,000 uzabirebe. Ubwo rero ibyo byose bigaterwa n'umwanya bamaze kuri video yawe. Niba utazi gukora video ku buryo abantu bashaka kuyireba iminota irenze 5, you still have time kugira ngo wige. So ndabizi ujya wibaza impamvu ubona abandi batera imbere, abandi bashyira video kuri YouTube bakata barebwa, cyangwa se ubona abantu nyine baramaze kuba successful tubazi, ukibaza wowe uko wabigeraho. Niba wifuza rero kumenya uko wabigeraho, nta bindi ni ugukora cyane, nta bindi ni ugutangirira ku cyo ufite. Ntabwo ukeneye kamera ihenze. Hari kuntu batubeshye yuko iyo ugiye gukora video nziza ugomba kuba ufite kamera, which is right. Ntabwo batubeshye, ariko nanone nubitekereza neza urasanga ibyo bintu bababwira ari ukubashuka, kubera yuko kamera zirahenze, mikro zirahenze. Ariko niba ufite telefone yawe ukarabashije kwa affordinga telefone, it's easy ko ushobora gukoresha video telefone yawe, noneho wamara gukoresha video telefone yawe ukeditinga ugapostinga. Wamara gupostinga, iyo ubikoze buri gihe, ya mafaranga yavuye kuri za video zawe wapostinze ukoresha telefone yawe ushobora kuyifashisha kugira ngo ugure ibikoresho bihenze, harimo kamera, harimo na mikro, right? Rero niba ufite idea, niba ufite content ushaka gukora, ntibizakubuza amahoro ngo ubitekerezeho cyane, ngo mari igihe udashyira video hanze, ngo nukora ko ngo nta bikoresho ufite. Tangira ku cyo ufite, Imana nigufasha na cya kintu ukeneye kizaza. Icyo usabwa ni ukudacika intege, icyo usabwa ni ugukora cyane, icyo usabwa ni ugukomeza kwiga. Iga ubumenyi bushyashya, kuko nukomeza kuguma ahantu hamwe nta kintu uzageraho. Buri kintu cyangiza abantu benshi ni ukumva ko niba warabonye video imwe yarakoze neza, ugomba gukomeza gukora nka video imeze kuriya. No, iriya video ishobora no kuba yararebwe kubera ko wagize amahirwe. Sometimes YouTube can be lucky. Niba iriya video yararebwe ntabwo bituma ugomba gukomeza gukora iriya video imeze nka kuriya. Ahubwo idea wakuye muri iriya video, wakoresha muri iriya video, ushobora kwifashisha ya idea ugakora n'izindi video zigiye zitandukanye zigendanye na cya gitekerezo wakuye muri iriya video. Niba uwo munsi wakoze video yo guteka ukabondira irarebwe n'abantu benshi, bigomba kwita bikubereza nk'ikimenyetso cyo kuvuga ngo niba nshobora gukora video yo guteka ikarebwa, kandi iki gihe nkaba narakoze wenda ndi kubereka ukuntu bashobora kumarina inyama cyangwa se inkoko, what if next time nkoze ipilaw? Urumva idea iturutse kuki? Kuri kwa gukukinga, kuri kwa guteka in general. Noneho nawe wabikora ukabona ya video wakoze uri kumarina inkoko cyangwa se inyama, ihita irikomandinga video inshyashya yawe yose ukoze. Noneho ubutaha naguka ukifashisha ikindi gitekerezo. Nuko nguko nyine umuntu anafoundinga niche, nuko umuntu amenya niche. Ndabizi nshobora kuba nababwiye byinshi bitandukanye mu gihe kimwe, ariko buriya umuhanga mu kwiga aba yabashije gukuramo isomo. Reka mfata umwanzuro mvuga kuri ibi ngibi ibintu bitatu. Niba ugiye gukora YouTube, mbere na mbere yo video ya mbere ugiye gushyira hanze, banza umenye ngo ni ikihe kintu nzi kuruta ibindi. Hanyuma icyo kintu noneho uzi kuruta ibindi, ukige neza, ugikorere video, ugishyire hanze. Icya kabiri, buriya video kuyireba ni kimwe, ariko n'amajwi ayisohokamo ni ikindi. Video idafite amajwi meza nta kintu rwose babivuze.
hari igitekerezo nabwiye ko ushobora kurikodinga video zawe ukoresha telefone. Even telefone ishobora gufata amajwi. Ishobora gufata amajwi ukarikodinga amajwi hanyuma ukaza no gufata video ukabishyira hamwe kandi amajwi akaza gusohoka neza. Video idafite amajwi meza rwose nta kintu yagufasha. Ugomba kwimenya. Ikindi kintu cya gatatu, ugomba kwiga kumenya ko ibyo ugiye kuvuga ugomba kuba wabyanditse. Ntabwo uzatekereza ibintu ngo utuze bivuge. Hari ababikora. Niba ngibi ndi kubabwira ntabwo nanditse. Ndi kubabwira nkurikije experience nakuye mu bikora bino bya YouTube cyangwa se experience nakuyemo nyine mu bintu nkora by'uyu munsi. Ntabwo nigeze nandika. Ariko ukeneye kwandika script kugira ngo umenye ibyo uza kuvuga udategwa, kugira ngo umenye ibyo uza kuvuga utanga ubutumwa bwawe neza nk'uko ubishaka. Rero ibyo bintu bitatu mbahaye ni tip ugomba kugenderaho kugira ngo ubashe kumenya content uzatanga kandi zizakubyarira umusaruro. Niba iyi video hari icyo igufashije, ukumva hari icyo ugiye kubikoraho mu buzima bwawe, nibagirwa komereza like. Nanone kandi niba wumva ukeneye ko bagenzi bawe bayibona, mukaba mwari mufite ibitekerezo bimwe, sharing ino video nabo bayirebe, wenda hari icyo yabafasha. Nibagirwa komereza subscribe kubera ko nayo irakenewe. Urabona dukeneye guhitinga 10,000 subscribers. Imana nidufasha next month ndatekereza ko tuzabishobora kubera inkunga yanyu yo gukora subscribe. Hey, ugikunda kumenya amakuru y'abahanzi, kora kuri iyi video urebe video y'umuhanzi y'Ampano ukuntu byamugendekeye mu buzima bwe bwose kugeza uyu munsi wa none. Kandi none niba ukeneye kumenya ibintu bigiye bitandukanye nabyo wareba kuri iyi video, maybe hari icyo bishobora kuza gufasha. Thank you so much.